ariko mwagiye mureba wavuye mu nzira kuki mwambuka mutareba kuki mutareba ufite ibyangombwa ubwo se kuki wowe wambuka utareba ntabwo ugomba guhagarara ukubahiriza inzira z'abanyamaguru uri kuri guseresama wagize icyo kibazo niba wonkera wanjye muri aho mwasaze nawe uri kunshaka sorry ndeba ko ndeba usanga ufite ibibazo kweli wagize icyo kibazo ariko umuntu yakufasha ikibazo cyose ariko ntiwambuke mu muhanda nabi nabuze wonkera wanjye maze icyumweru naje mu Rwanda namuhize stress iranyishe nawe ugira ku ngoma kuko mwagiye kuki uri kunshyira amakosa ngo nijye wambutse nabi kandi ari wowe nabonye wambutse nabi mbabarira ngusabye imbabazi ntabwo nari mbigambiriye ako se ramira ngo ndikina baye reka manze ngubaze utuvugishije ukuri wagiye ubanza ukareba ahubwo ubundi abashoferi bisigiye mwabaze utuntu wongera muri zebra cross barangiza ukavuga ngo ugifite amakosa sorry rwose pe ngusabye imbabazi abashoferi ntabwo nabigambirira unagira stress abafite nawe mukagira kayija inkuburiya nk'inkonga byari bigende bite sorry ubundi se ni ikihe kibazo ufite bose ngereka maze ngiye maze icyumweru cyose ndi guhiga anko wanjye namubuze kuko muvugisha abashoferi b'igiti basi niba nibisindisha n'umugabo n'umupapa nkanjye wiyubashye ugatinyuka ukagondera umuntu muri zebra cross sorry mbabarira winjiye nanjye ndinjira ntabwo nari nabibonye ko ugiye kwambuka rwose nkusabye imbabazi rwose mbabarira pe ikibazo ni kimwe nuko utamenya ko wakoze ikosa warangiza ukanshyira amakuru nkusabye imbabazi rwose pe nkusabye imbabazi niba ufite ibihe bibazo by'ukuri ariko ubundi washinzwe kumenya ibibazo byanjye sorry nuko ndeba rwose utameze neza kandi nkusabye imbabazi ariko neza kwanjye hari ikintu bikurebaho ntacyo bindeba ariko rwose sorry ndabona utameze neza niba ari ikibazo ufite rwose wambwira yego nyine ntabwo meze neza ufite icyo kibazo naje mu Rwanda maze icyumweru mfite wonkere wanjye naramuzi niyo nshuti magara ngiye narahize ntaho nageze naramuzi narashakisha ubu uko mbona nabaye nk'umusazi umutwe wanjye wuzuye wonkere wawe se aba hano mu Rwanda hano muri Kigali se cyangwa mu ntara muri Kigali wonkere wawe se waba uzi ko ariho waba ufite amakuru ye rwose mbwiza ukuri kugira ngo twumve niba birishoboka hano kino gihugu muri Kigali ndahazi ushobora no gusanga no mu bantu tunaziranye nta wamenye kwa muganga ibintu uri kumbwira ni ngiye sinzi niba ariho cyangwa atari nibaza niba kumara icyumweru nshakisha ntaho nagera ubu se mbwiwe n'iki niba ariho cyangwa atari pole ariko icyo nakubwira ni kimwe cyo rwose uzi umutima ejo n'izindi modoka zitakugonga ubanze utuze ushake wonkere wawe kandi icyo nakubwira cyo nuko wonkere wawe natwe twagufasha kumushaka kubera ko niba abinaha ariho uko byagenda kose nta mpamvu yo kutamubona uzamubona ariko icyo ngusabye banze utuze none se ndimo ndatekereza kugufasha se kugira nimero ya telefone ugira ifoto ye niki ko biri kose gushaka umuntu ufite nimero ye ya telefone basi cyangwa ifoto nta nimero ye ariko mfite ifoto urayifite nshobora wenda nyeretse nkareba ko ushobora kuba wenda ari mu bantu nzi agafoto mfite nta kakera kandi maze imyaka 18 mu bihugu by'Uburayi urumva rero kereka ko kweretse ukantera niba wamuzi niyo byari $3 by'idolari ntabise ariko nkabona rebe wenda wasanga none yo mwishuri yagise ariko se akature ndabona magafu ariko se ntaho kanagaragara neza nongere nsuminge ndebe ariko rero ese uyu muntu si Papa Samuel kureba ari Papa Samuel nawe wibeshye umwana we nzi yitwa Jennifer umukobwa we yitwa Jennifer cyangwa nawe uri kumwitina oya ariko ogewe ntabwo namwitiranije uyu ni Papa Samuel yibereka nkubwiza ukuri uyu muntu ni Papa Samuel hano igihe kinini giciyemo duhuye
kubera ko kuva na kera jewe twarasenganye kera tuziranye kera ntago namuyoberwa uyu ni papa Samuel amugabo wanjye urebe neza mana yanjye ndatangaye uyu ni papa Samuel namubonye nze simureba uvugishije kuri amu uyu ni papa Samuel sindireba n'intoki yose simuzi papa Samuel koko uyu ni papa Samuel amuzi ariko ikibazo ubuzima bwe bwarahindutse ntabwo bimeze neza uramuzi ntabwo nduse simurebana nta gihe kinini giciyeho tubonanye ariko gusa wumve ngo ntabwo ubuzima bumumereye neza ubuzima bwe bwarahindutse ariko niwe uyu niwe ukire wawe ariko se ubu ndanatangaye none se umuntu urwego ariho ni rubi pe mu by'ukuri mukaba hirya iyo ngiyo ntimwite no ku miryango yanyu ubu se koko nka ukire wawe umurebye wowe umurebye wakwicara hasi ukarya ari mu buzima butameze neza kuki mudafasha imiryango kweli nubwo ari mu buzima bubi ariko afite umuryango ariko icyo nkwijeje uramubona rwose ntugire ikibazo icyo cyo rwose umenye ngo urarara umubona none se uramunyereka ugira nimero ye se nimero ye ndayifite muri telefone yanjye rwose nimero ye reka nyiguhe yego yandike yego nani biri andika rwose nurangiza uramuhamagara wumve ko ari nawe umve hano nta gushidikanya muhamagare tukiri wumve ko hano nakwitaba hano papa Jennifer tuvugana onko umeze ute se ntabwo mwibuka umwana mushiki wawe yesu we nari nabuze nimero aka kanya uhenga ndashaka ko tubana ndashaka ukuntu ngewe nawe tubonana aka kanya mbwira aho uri nkagusanga ndashaka ko tubonana aka kanya ariko mbabara umbwira ndakwinginze ibintu byose ndabikubwira turi kumwe nta kibazo ndahagusanga wowe nta kibazo wowe mbwira ahantu uri neza gira vuba utumbwira gira vuba uzi ko ari niwe nari nzi ko ari we rwose umva niwe n'ijwi ni ryawe yego amen urakoze mbabarira aho nakosheje ni umugisha guhura nawe niba imana yakunyohereje nawe ntiyari wowe nyine mbabarire ndumva ko nari mfite ibibazo byinshi aguma nimero yangu ushimire nitajya kumenya aka kanya uyu munota najya mwisangire nimero yanjye kanyibukiremo yego kandi rwose uzamvugisha nawe zishimira kongera guhura nawe ukuri mbona inshuti y'umuryango urakoze cyane sawa urakoze rero sawa urakoze imana igumugisha nzaguha yego nawe urakoze uzaza kugusura sawa mwana yanjye wese byagenze bitera shiri yanjye yabaye icyo kugeza amasaha ataramamagara habaye iki muhamagare numva amakuru ye Alo? Sheri bigeze? Amakuru wiriwe ute? Byagenze bite kuva mu gitondo kutamvugishije? Ngize akazi kenshi. Okay. Shagerageza pe umbwire umenyeshe ko byagenze mvugishe. Ari ngukumbuye nyine numvaga nta makuru yawe kuva mu gitondo ndavuga reka menye uko wiriwe bimeze bite nanjye meze neza nta kibazo ndumva meze neza nyine gusa ndagukumbuza tuzakunsura ryari kumaze iminsi uzaze unansure ga ababyeyi banjye bakubona ubusenzajya murambabwira ngo ufite shiri batanamuzi aho bamenye umuntu dukundana nshaka kubakwereka bakakumenya nawe ukabamenya kugira ngo nyine n'umuzajya munahura ukabacaho utabasoje sha
niko bimeze pe. Ubu wanyereye neza. Nyine neza papa. Wiyereye cyane munsi. Yagende gute? Nari nzi kuri telefone Kuvuga nawe. n'umusheri wawe. Amakuru yegeranye ndetse gute? Imbere sinabwo ese ko afite umusheri. Ndabyibuka bimbwira ariko ntuvuga bisa nawe ukiri mu bikino hari bitari byakomeye ntabwo nzi ko byakomeye. Byarakomeye pe ugiye bimeze neza turi gupanga maze ndagutegura kuzamubwira akaza nkubereka. Mbega amakuru meza. Ni vuba se uzamutuzanira vuba? Ni vuba pe tubirimo nari ndiho mumubwira mbwira ngo afite akazi kenshi ariko azashaka umwanya. Se undakora iki? Arikorera n'umushoramari. Umucuruzi. Ndumva bigende utabona agufasha neza. Ubona ukuntu yangana na telefone nziza. Nibyo navuga. Iyo telefone nayiguhaye. Iyi telefone nayimpaye. Nayo telefone kimeze gutya wayikuye. Nguko ndabizi ko utazi kubagana. Ariko Imana ikutugirira neza muri iyi minsi. Cyane pe. Papa rwose ndi kumusengera bizi ko nasenga amasengesho menshi pe. Ariko nyine ndamukunda naramukunze nabonye nyitaho n'umuntu mbese kwereka urukundo akakureka kwitayeho akita ku makuru yawe kuyamenya mbese ukabona yuko akwitaho nyine nk'umuntu mukunda. Ya mwana wanjye ikintu cyane urukundo ni rwo rwa mbere. Nabyo bizanye. Ubwo umukobwa wanjye ufite agafite se muri telefone ukanyarike. Ese ubwo telefone nakabura kuko Ramadan buri foto y'umusheri wanjye kuko muri telefone yanjye. Nakwereka ko muri iyi minsi ko ari ako kanya nyine ariko igihe rwose niko mumeze. Ni ako kanya iyo mukundanye. Asanga mwamaze no gufotorana. Asanga ufite n'agafoto muri kumwe. Ngo ndagafite namufotoye. Nakamufotoye reka reka mukwereke. Ngoki? Tumurebe. Ni wowe nkora ibintu nk'ibi ngibi. Ni wowe mfura yanjye ukoze ibintu nk'ibi ngibi. Umukobwa wanjye mfura yanjye. Ntabwo ibi ngibi mbyumva rwose sinabibona sinbifata nk'ukuri. None se habaye icyo umuntu usuramuzi? Umva. Icyo mubwiye nicyo ngicyo. Ntabwo bishoboka ibi ngibi. Aya ni amahano ntabwo bishoboka. Ibi ni uyu muntu uramuzi ubundi? Uramuzi? Umuziye ko ari ibintu byo guhubuka. Imfura yanjye koko ukora ibintu nk'ibi ngibi. Ntabwo uyu muntu umuzi yaba umuzi ntabwo akabaye uza kumunyera. Ntabwo akabaye uvuga ngo uzamuzana hano mu rugo. Umukobwa wanjye ibi ntabwo byumva bikamamagara nyoko mubwire ishyano dukore. Tumurere imfura yanjye ibi ntabwo bishaka. Mama Sam ngwino urebe ishyano twabona. Semana yanjye kuko habaye isi twarakajwe n'icyo kumwiritse umuntu dukundana akabarakaye akaba ari kuntonganya akaba ari guhamagara mama ubuse habaye njye umuntu kumukunda ubuse aramuzi sinicyamuziho basi ubuse ibintu ndabyanze rwose sinzi ntabwo n'ubigera cyuma papa arakaye kuri akarakara karakagiye ubuse ni ikintu kibise basi amuzi ni umuntu ko mbona ari umwana mwiza n'iri papa ari kumuri Mama Sam papa habaye ubuse habaye Yeah.
barakurikirana reka muhamagare ubundi sinzi nimero ze muhamagare Oui, oncle. kobwa wanjye nakomanze pe ntabwo mwumvishe ngira ngo ahari Wahageze. abwira umwana akaza akanyungura amaze akanya kose ngaha ku irembo abwira umwana akaza akanyungura umukobwa wanjye ajyana ku irembo awugize sara yanyishe wangira vuba sawa yose agumugisha Reka mbwira umwana aza gufungurira. Kari wonkere wahageze? kobwa wanjye urabona Yesu we, bana we, iminsi myinshi. warakoze Narakoze cyane. ngaruka kuri akana gato ndabona arabaye igikumwe Igikumi. Imana ishimwe cyane kuko ngiye kubona igihe Mukomere cyane. urabona umukobwa wanjye Muraho, ni amahoro cyangwa? Yesu. Ni karibu. Maze icyumweru, mana, ni inkuru ndende. Reka nze kuzanira agatebe. Ariko ni karibu. Ni karibu rwose. urakoze cyane umukobwa wanjye Karibu nimwicaye tuganire. wese agumugisha Mbanze mbazanira imbaki. Anko nkuzanira iki? Hari amazi, hari juice, hari agakawa. anira amazi ndabona izuba ryabaye Ntuke nta kibazo reka mbazanire. izuba ryabaye ryinshi pe ariko mpanga n'imvura iri bugwe ndabona iri zuba ritari ntabwo ari busiga ubusa imvura nayo iraza kutuba ariko Imana ishimwe ko ngiye kumuga n'umwana wacu amwibutsa uburyo twabanye igihe kirekire Okay, karibu rwose urisanga. Mwana we, Imana ishimwe. Yongeye kuduhuza. Karibu. nyatanyishe pe Wari umeze ute? Ni inkuru ndende. Nuhamye. Reka nicare tuganire. yambwira akasamire n'uburyo wamenye Anko, none se amakuru ameze ute? Naraje ndakubura. Maze icyumweru naraguze narakubuze. Icyumweru. Narahize narakubuze nawe neretse ifoto ngo ntabwo tumuzi noneho nari mfite ya foto yawe ya kera ndetse basi nuko ufite ifoto ya kera wenda hashize imyaka myinshi bakaba bakwibona ndaguhiga ndakubura ariko hari umuntu nyine wampuje nawe hari umuntu wampaye nakweretse arakumenya mama yari yarakuntumyeho nuko ndaguhiga ndakubura ndase Imana yarapfuye se ni muzima mva numva ngiye gusara ibaza niyo nawe kuza gushaka umuntu uzi ko umubona ugahiga icyumweru nawe watuvuga ati se yarapfuye ni muzima nyine birancanga pe ariko Imana ishimwe ubwo yanaguhamagaye mvuga iracamo se iracamo niwe cyangwa siwe numvaga n'uwampaye nimero yawe yambeshye ndavuga ni reka mbanze numva uko mperuka nuzo wa mwana mukuru abana batoya abandi sinari mbazi mbese ni inkuru ndende sinzi uko nakubwira ubu nibwo nemeye byibura ko uriho ko nkubonye mama araho Yesu yarihebye yambwiye ngo sinshaka kumva ijambo uri kumbwira ngo mushake pa kumubona naragutumye nabo ni basima barabonetse neza yarabereye meza anko narakuze byaje gukunda nyine twagezeyo biranga ubuzima natwe buraducanga gake gake Imana ikadushoza marambwira ati genda urebe musaza wanjye ari we nyokorome ugenda umunshakira umuhizi ntashyo nyine yagushakaga none se anko mashimwe ubwo nkubonye bambwiye ngo ubuzima bwagenze nabi sinako byaje kugenda bute kuko mwana we nyine babimbwiyeho ndamubwira ati ibyo byose ntabwo bikureba banza umpe nimero za nko twibonanye ubwo nde amakuru bakubwiye niyo ariko ubu ngubu mbonye narabaye ariko mu byatambutse nari nkiyagahinda nari mbabaje cyane
ndaho ntagira akazi aho ntangiye kubona akazi ntangiye gucuruza ubusambusa mva ku busambusa njya ku burindazi ubuzima ari uko nguko bwari bumeze abana batabasha kwiga nuko nicyo kurya ari ikibazo gikomeye cyane ariko nyuma yaho naje guhura n'umuntu w'inshuti yanjye duhura mu by'ukuri babaye cyane mfite agahinda nawe mbona ntabizi ntanabisobanukiwe manza no kumwibuka rwose arandemera n'uburungu navuga ngo ubuzima busa naho bugiye butangiye kugira agashusho nubwo bitaragenda neza nkuko bikwiriye ariko n'uburungu bufite ishusho ikigezera hamwe n'Imana yuko bizagenda neza. None se uncle nyine ubuzima burakomeye se ukora nk'iki nyine kugira ngo ubone amaramuko abana babone bajye ku ishuri umva nyine ubuzima buba bugoranye ni nk'agakisi uri gukora byibura ubonamo ubu ngubu umugabo yampaye udufaranga tutari twinshi natwo cyane ariko ku bwanjye nabonaga ari igitangaza gikomeye 800 yampaye biza umuntu afite n'ubukene bwinshi cyane nta myambaro twagiraga atanga kuguramo utwambaro ariko twabashe gusagura udufaranga dukeya nyine dutanga akabutike ubu ngubu nyine ubuzima bugenda bukomeza nibura mu kabutike umuntu abonamo karasiyo n'utundi tubazo umuntu akagenda adukemura ukabona agasukari ukabona umunyu ukabona n'ibyo kurya nibura uyu munsi wa none nimo gushima Imana cyane kandi nizeye n'undi ko bizakomeza kugenda neza no gusenga. Uncle rero nyine ubuzima butari bworoshye nyine bihangane ariko Imana kuba duhuye byonyine Imana izadufasha tugere ku bintu byinshi kuba ngo hari 3,500 by'idolari ugende ubushyize muri iyo butike wongere muri shora ariko Mana yanjye iratangaje 3,500 by'idolari ku buryo nyine byibura hari ukuntu uri gucuruza umuntu akakubaza ibintu udafite yego ntabwo ahagije ariko byibura gake gake bizagenda bikunda kuwa gatanu indege saa 11 ningera mu rugo nzabwira mama nzamubwira uko ubuzima bumeze cyane ni connection kuva twahuye tuzatugenda tugufasha gake gake ku buryo nawe uzagira udukagira uranguza apana kwirinda gucuruza detail wowe ukagira uranguza kandi bizakunda Imana nidufasha tukaba tugihumeka nta kindi tuzakubwira gusura koze cyane yego none umugisha uzabwire mama wawe ngo yarakoze kandi ndagushimiye yego nawe urakoze sabugire neza yego murakoze ndatangaye n'ukuri yego yumva ingayaryo 3,500 nta nubwo nzi ayo mafaranga babaye baragutemura arandenza ariko Imana yamugisha guruka basi nta kintu nakora ariko Yesu Kristo abamugisha abitewe cyane yego urakoze cyane ndakwishimiye timye Imana iduhuje cyane Imana mwijige ko kubinshira ibibambe amena n'ukuri ko ndabyizeye kuko Imana yakigira neza kubiba ntago umuntu ajya ngo agure gusarura byanze bikunze Imana izabagira neza kandi mbasaba imisho utagabanisha kobwa wanjye sinabona uko nubivuga nta nubwo nabisobanura mu bishobore rwose ariko biranenze cyane cyakora mbonye yuko Imana imva amasengesho kandi burya ijambo ry'Imana rivuga umuvandimwe avukira kuvana abandi mu bibazo by'Imana imigani ko avuga ngo umuvandimwe avukira kuvana abandi mu bibazo uzashima mama wawe cyane rwose kandi reka ngusabire n'umugisha kugira ngo umuntu n'umundege uzagende neza amahoro Imana izabane nawe Mana mu izina rya Yesu Kristo ndagushimiye kubw'umukobwa wanjye Nyagasani Imana wongeye kuduhuza turi bazima kandi ngushimiye kubikorwa gikomeye akoze kugira ngo tubashe Nyagasani Imana natwe kubaho no gutera imbere mu ishitagabanyije n'umuryango we mu izina rya Yesu Kristo uzagendane nawe mu ndege Mana data wa twese mu uzakora imirimo n'ibitangaza ku buzima bwabo kandi aho bakuye Mana ubongerere cyane mu izina rya Yesu Kristo amen kobwa wanjye uzagira amahoro Mana izakurinde mu ndege kandi urugendo rwawe ruzakubera urugendo rwiza Mana isamugisha cyane amen urakoze cyane uncle ariko natubwiye ngo kwa gatanu nubwo mfite flight ubwo ngiye kugenda nzagaruka nje kureba umuryango abana na madamu
nzagaruka nyine kubareba ndebe ko hari n'icyo twagezeho nari maze iminsi narakubuze ubwo nzagaruka nyine kubasura nta kibazo nzaza ngere mu rugo bansuhurize nsurize abana arakoze cyane umukobwa wanjye ibyo ukoze birahagije tuzagera ubutaha ndababwira amakuru meza ko twabonanye kandi ibyo ukoze byose nabibabwira nawe birabashimisha yego uzagenda amahoro y'Imana azabane nawe ndagutegereje mu gihe gito cyawe umwami Yesu agumugisha yego murakoze